turakwemera nyamariho kandi izaboneka nawana nawe igakora izikora byose natwe turakwemera nyamariho kandi izaboneka nawana nawe igakora izikora byose natwe turakwemera. Erega ubutayu bwatumye ibiganza byabo bisigara bihuza bagatonegwa cyane bari marina kandi batungishije benshi ariko mani cyo gukundira nuko utameze nk'abantu washize ibanga ryanjye nawe kure amaso y'abantu ariko mana nuko utameze nk'abantu washize ibanga ryanjye nawe kure amaso y'abantu mana we nuko utameze nk'abantu washize ibanga ryanjye nawe kure amaso y'abantu mana w'icyo gukundira nuko utameze nk'abantu washize ibanga ryanjye nawe kure amaso y'abantu ariko mana icyo gukundira yo nuko utameze nk'abantu washize ibanga ryanjye nawe kure amaso y'abantu gerayo bazavuga ibyo Yesu yankoreye igerayo bazababwira yange imirimo zaririmbaga rukundo yange iminsi kuko iminsi hari indi sitibaribara iminsi hari indi sitibaribara igerayo bazababwira yange imirimo zaririmbaga rukundo yange iminsi kuko iminsi hari indi sitibaribara kuko iminsi hari indi sitibaribara. Haleluya. Hari indirimbo nibutse hajya bivuga ubundi se waremye ngo turashima Imana turahita twiririmba hari bivuga gute ugingo uri muri siza niganyeza ugingo we ugingo uri muri siza niganyeza ugingo uri muri siza niganyeza. ni umwanya wo gutarama no guhimbaza Imana ngira ngo nari nababwiye ko tugiye kwakira umutumirwa wacu niyo Nganzo Patrick ni umuhanzi mwakunze muri benshi ni umuhanzi uheruka no gukora ivugabutumwa mu bihugu duhana imbibi ewana ibintu bigenda neza cyane kandi ni umuhanzi mukunda muri benshi iyo mwumvise indirimbo ze ese mutekereza iki ese mwumva iki ngira ngo muri iyi minsi ishize y'iminsi mikuru yagiye twibutsa ibihe bya kera turashima Imana kuba tugeze kuri uyu munsi ese wowe urashima aho uri ese wowe iyo uri mu kazi kawe ukabona akagenze neza ubasha gushima Imana ibihe byiza rero bya bihe byagarutse kuko niyo Nganzo ubu aka kanya turi kumwe muri studio tubahaye ikaze murakoze cyane Nganzo umeze gute fresh too much guys umeze neza turashima Imana n'abantu bake b'ingenzi bashoboka abantu n'abadukurikiye bose turabashimira tubahaye ikaze mu kiganiro Gospel Hour ni ikiganiro dutarama tugahimbaza Imana mbese tukita ibihe byo gusenga cyangwa ibihe byo guhimbaza Uwiteka Imana ni isaha ya gospel tuguhaye ikaze wiyumvemo ikaze nabo muri kumwe mwese mwiyumve mu ikaze ko nta karago ndi kubona hano akarago ni kamera ni kamera okay kanya nituza kuzuzwa rero ubwo nizere ko abantu batari bibone nk'ibintu by'inyamahanga turi mu bihe byo guhimbaza Imana abantu ba hano n'abasirimu mu mutwe no mu bugingo okay kabisa
ariko turishimye kuba turi hano, ndi kumwe nazanye na team ngari cyane, n'abantu tubana umunsi ku wundi, ngira ngo muratubona, ndi kumwe n'umukobwa mwiza, bakire ntacyo bitwa Imana ishiguye umugisha, ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane uri harya hano bahita iburyo cyane ibumoso, kubita gutya iburyo n'umukobwa mwiza azi kwivuga, atari buvuge n'imyaka afite. Karibu. Urakoze. Nitwa Sophie, urumva ndacyari umukobwa, ndi umuririmbyi kandi nsengera muri Eglise Methodiste Libre. Murakoze. Yes. Turi kumwe n'undi nawe ni mwiza, nawe yakwivuga. Murakoze. Nitwa Umukiza Jessica, nsengera muri Methodiste Libre, fatanyije umurimo w'Imana Patrick. Murakoze. Turi kumwe n'umusore nawe mwiza cyane, mwamubonye, nawe yakwivuga. Murakoze cyane, amazina nitwa Sam Ndati, ni umusore kaba nkorera umurimo w'Imana muri Eglise Methodiste Libre mu Kiyovu. Murakoze cyane. Turi kumwe kandi na my producer, ni inshuti yanjye magara cyane, sinzi niba kamera ziri kumubona, nawe yakwivuga. Yesu ashimwe. Amen. Nitwa Elize, ndi umugabo, Imana ibamugisha. akabona pianiste akabana pianiste wanje. Ndumva nkorera umurimo w'Imana burya muri Methodiste Libre, niyo mpamvu ubona nazanye n'abantu cyane duhorana umunsi ku wundi, tubana mu itorero muri Methodiste Libre. Turi kumwe na manager wanjye wa CEO wa Inganzo Legacy Studio, ngira ngo nawe araza kugaragara. Yes, turaza kumwakira, ngira ngo nabo bantu twazanye hano kuri BTN TV, Imana iduhana umugisha. Mwiyumvemo ikaze mu kiganiro Gospel Hour, nizeye ko tugiye gutarama. Rero mwabyumvise ko gutarama cyane kabisa. Tutaratarama, Niyonganzo Patrick ni umuntu wavuga gute mu minota cyangwa mu bice bitanu? Wamuvuga gute? Ni muntu ki kamuvugamo 1 2 3 Nganzo, utundi dutanu kuri Nganzo? Ngiye kuvugwa niyo Patrick Nganzo, sinivuge mbese mbere nkaho ari we ndi kuvuga. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umugore n'umwana, mbese mfite umuryango w'abantu benshi mbana naho. Ndi umukristo mu itorero rya Methodiste Libre, ndi umuhanzi cyangwa se umuramyi, ibirenze kuri ibyo Imana iduhana umugisha. Ndi umuntu ukunda abantu, sometimes ari umuntu ugira ukuri kwinshi, rimwe na rimwe kutajya kubera kwiza abantu badukurikira, ariko kandi ndi umuntu ukunda no guca bugufi. Buri kintu nkunda cyane kurusha ibindi byose no guca bugufi, no hakiyongeraho akantu ko kuririmbira Imana. Ariko nkunda n'ibiryo buriya nuko utarubizi. Inyama cyane cyane inyama kabisa. ubwo barabyumvise icyo kunda. Inyama. Niyonganzo Patrick, tugwaye ikaze. Murakoze cyane kabisa. Noneho reka ne gutwara umwanya mudutaramishe, noneho ngaruke mbakira turimbe nk'indirimbo 2-3. Yego, tugiye gutarama ngaho kuronga Elize, ongera iyo volume kandi cyane tuyumve. Abakunzi b'ikiganiro mumenye ko tugiye gutarama. Noneho ikindi, abakunzi b'ikiganiro munyandikire kuri WhatsApp, Niyonganzo Patrick mu muzindirimbo nyinshi aturirimbira yihe. Niyonganzo Patrick ni umuhanzi ku buryo umusaba indirimbo niyo yaba atayirepesa uyu munsi kubera urwego muziho yayiperforming hano kandi kagenda neza. Andika kuri WhatsApp kuri ya nimero, uhita umbwira ngo ndifuza iyi ndirimbo kuri Niyonganzo Patrick aturirimbire. Muziwe yaba neza abandi arabikora kuko urwego ariho ndamwizeye. Murakoze cyane. Hari imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu, hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi. Hari imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu, hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi. Hari imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu,
imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu. Hari uburizi bukomeye duhabwa hari imbabazi zikomeye twagiriwe na Yesu. Hari uburizi bukomeye duhabwa hari imbabazi wagiriwe hari uburizi bukomeye ntidufite gutinya habe na gato ubuzima bwacu buri muri we ntidufite gutinya habe na gato ubuzima bwacu buri muri we ntidufite gutinya habe na gato ubuzima bwacu buri muri we uriho uzahoraho icyubahiro cyawe iteka ibendera ryawe rizahora hejuru gusa nta mani ibaho nta n'izaboneka yabana nawe igakora ibyo ukora byose natwe turakwemera nta mana we nta mani ibaho nta n'izaboneka yabana nawe igakora ibyo ukora byose natwe turakwemera n'amani ibaho nta n'izaboneka yabana nawe igakora ibyo ukora byose natwe turakwemera yasabye indirimbo ivuga ngo no mbere ko turimba turashima Imana. Buriya icyo bita umufana ni ikintu gikomeye cyane cyangwa umukunzi w'ikiganiro. Reka tugende gutya siko nganzo niko kuzima kandi uyu yitwa ngo Habimana Noel. Mbabarira nifuza guhura na Nganzo. Ubwo ni wowe kandi nifuza guhura na Nganzo wampa nimero ye ubu buri amakuru mu burenganzira. Okay. Ngo numuramyi. Uyu yitwa Niyo Claude. Muturirimbire turashima Imana. Nitwa Iyamuremye ariko kuri nuze handitse ngo Imana ni inzira y'ibihe byose. Mbo arasaba indirimbo yitwa ngo gabanya ubugambo. iyo ngiyo yo yaragize Satani yarayitwaye. No hari iyindi basabye nga turirimbire indirimbo ya Jehova Jire yasubiyemo ntabwo yanditse yariyo. Ni yitwa niyo ngiyo nari ndi kuririmba ariko kandi turaza no kuyisubiramo yitwa gumama.
ubundi ari kwandika ngo Patrick Niyonganzo Uwiteka Imana akomeza guha umugisha kuduheza ibihe byiza cyane. Uyu yitwa Iyamuremye David, ndi mu Bwongereza, ndabakunda cyane. Niyonganzo Patrick, ninza mu Rwanda nzagusaba umpuze nawe, ndamukunda cyane. Uyu yitwa gusoma bo mu rubuga, uyu yitwa Yasenta, ari mu Bwongereza i Londres. Aranditse aratubwira ngo mudukoreye icyumweru pe, muduhaye show. Arakandi arengejeho kangasomera ngo hano umuntu amaze kwiyahura agwa muri gari ya moshi arapfa, ariko abantu bose babonye indirimbo turi kumva baravuga bati ntago nkwiye kwiyahura kuba dushima Imana. Ubwo urumva ari umuntu uhembutse nawe wari bujye muri gari ya moshi. Nitwa Iyakaremye, ndi umukunzi w'ikiganiro yego turabizi. Nkundanganzo ndamusaba kundirimbira indirimbo yitwa, ndabona nta yashyize ngo yitwa gusa, niko ntacyo yigeze ashyiramo, ariko ndamuzi, ari muri Amerika, umukunzi w'ikiganiro cyane. Noneho aba bantu rero ikintu twabashimira Nganzo nuko ubutaha mutazagaruka mwikorera piano. Tugiye kugura piano 900 hano kuri radio izajya ihora hano. Muzashiremo na pad, ariko muzashiremo na pad byose n'amabiti byose tuzahamagara n'umugabo abishiremo. Iyi twayikodesheje cyari tubwira rero ubwo ngubwo turashaka kugura piano. Abakunzi b'ikiganiro babimenye ko ari gahunda tuzabagezaho ko iteye. Gusa dufite umufatanyabikorwa witwa Beta Paint y'abaduhaye 500. Imana imuhe umugisha. Yego, ubwo urumva rero twayiguze byarangiye. Bo reka ndekera comment izo ni nyinshi ngo Nganzo umustar pe, yaramwe ngo Nganzo umustar pe. Noneho tugiye kuririmba turashima Imana. Hargiriya ngo Satani yarayitwaye iyo ngo gabanya ubugambo bajye bazibwirana mu gikari. Okay, tugiye kuririmba turashima Imana n'indi ndirimbo imwe. Noneho ari umugabo ndahita nzanaho imbere y'umukobwa w'inzobe nawe tuganireho gatoya. Turaba turi kujya tunagana ku musozo kuko buri byiza nago muzagaruka. Ya turashima Imana, turashima Imana. Turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, utubonye tugeze kuri uyu munsi, utubonye tugeze kuri uyu munsi. Ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ariko Imana yacu yaraturinze, ariko Imana yacu yaraturinze. Turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, utubonye tugeze kuri uyu munsi, utubonye tugeze kuri uyu munsi. Ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ariko Imana yacu yaraturinze, ariko Imana yacu yaraturinze. Turashima we, turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, utubonye tugeze kuri uyu munsi, utubonye tugeze kuri uyu munsi. Ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane, ariko Imana yacu yaraturinze, ariko Imana yacu yaraturinze. Turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, turashima Imana, utubonye tugeze kuri uyu munsi, utubonye tugeze kuri uyu munsi. Ingorane
tugeze kuri uyu munsi ngo tubonye tugeze kuri uyu munsi ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane ariko Imana yacu yaraturinze ariko Imana yacu yaraturinze turashima Imana turashima Imana turashima Imana turashima Imana ko tubonye tugeze kuri uyu munsi ko tubonye tugeze kuri uyu munsi ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane ingorane twahuye nazo ni nyinshi cyane ariko Imana yacu yaraturinze ariko Imana yacu yaraturinze haleluya Imana yaraturinze mwuka wera wowe mujyanama wanjye wera ngwino ngwino uganze mu mutima wera mwuka wera wowe mujyanama wanjye wera ngwino uganze mu mutima uyobora intambwe zanjye umugambi wawe mwiza wera ngwino uganze mu mutima haleluya umuriro watsera umuriro watse ni ukuri kw'Imana turaba methodiste none ndasaba n'umugabo yegera uriya mukobwa w'inzobe wa yegere hano yegere umuhungu we aho aba afite iyerekwa wa aho ngaho noneho ibitekerezo hano ni byinshi telefone yanjye murenda kuyisatura namwe wagize isabukuru uyu munsi ni ya mbere kwa kangahe ntagiye umuntu atavukaga navutse nayigize kabisa hano hari umuntu witwa Christine arambwiye ngo mbwira Nganzo ngo happy birthday ngo raba thank you ubwo rero nagize ngo wagize anniversaire arahagana yitwa Christine ambwiye Christine nyandikira burima nyandikira burima avuge kandi none anabyanditse kuri WhatsApp n'umusirimu cyane none rero uwo mugabo muri kumwe ndagira ngo tumuhereze ikaze mu minota nk'itatu atubwire ni manager wa Nganzo ako se tugwaye kwaze kwanza uwo mukobwa nakumira akantu kamwe aho ngaho yego de mukobwa no musirimu nushaka kugashiraho guca kandi nawe bigende neza wowe mujyanama mandira biramunaniye kantike de kantike ni manager bagomba kumuha ntuze kumwitaho kamwiteho vraiment n'umuntu wanje manager ukaba manager wa Nganzo ukaba siwo wahakorera ibitaramo bitandukanye tuguhaye ikaze murakoze cyane amazina ninde nitwa Mandela Mwungura Mandela ndi CEO w'Inganzo Legacy Studio akaba ariyo label niyo akoreramo umurimo uyu munsi korera Kagugu batsinda kuki wahisemo kumanaginga niyo Nganzo niyo n'umuhanzi ukomeye umuramyi mwiza dukunda kuva kera cyane yakoze indirimbo nyinshi n'umwanditsi mwiza afite impano idasanzwe rero twaramuganirije turamwegera turamuganiriza aratwemerera yego twaba twishimiye kuba dukorana nawe umugisha hari ibyo batubwiye ngo studio managinga how location location ikorera ibatsinda
korera batsinda hafi no ku mucyo hagiye bayita ku mucyo plaza munsi y'ahahoze gare hariya kwa Maria Yohana ubundi umumotari wese cyangwa se uburyo barangiramo umuntu dukorera hariya kwa Maria Yohana ngo ni studio ngari cyane turimo gufasha abantu dufite impano nyinshi dufite umuproducer mwiza witwa Elise Pro nawe tumaranye igihe njyashimira Imana ko nisanze nawe turi kumwe muri Inganzo Legacy Studio sinzi ukuntu Mandela bamenyanye nisanga rero nanjye nzisanga Elise n'abana wabo Elise kubera ko twari dusanzwe dukorana ari mu producer mwiza twagiranye ibihe byinshi kandi byiza n'abana sawa biri no mu bintu bitangoye cyane kugira ngo mbemerere biri mu bintu byampaye motivation yo kwemerera Inganzo Legacy Studio kugira ngo mbashe gukoreramo kubera ko nari mbonye harimo Elise niyo Nganzo Patrick umunota umwe uvuga manager n'umuntu ufata gute kugeza mu gihe gito mu maranye n'umuntu ufata gute n'umuntu avuga hiki mbo n'umuntu udasanzwe ikintu kinezeza n'ukuntu ni generation imwe urabona tumeze nk'aho wagira turi impanga uretse ko nje mu rusha ibigango ariko mu buzima busanzwe tumeze nk'aho turi impanga aranyumva cyane kandi nanjye nkunda kumutega amatwi mu gihe gito tumaranye ntekereza ko hari ibintu byinshi cyane maze kunguka urumva mbere gukora music byarangoraga cyane bitewe no kubura ubushobozi ariko ubu ngubu ngira ngo niba nibeshya ahubwo nsigaye nsohora indirimbo buri munsi niyo Nganzo uretse kuba uri umuhanzi hari indi mpano ufite yo kubwiriza no gutuma abantu bagarukira umwami Yesu ndayifite oya hari igihe usanga ari umuhanzi umucuranzi twigeze kuzana hano bamwita Senfo akorera Israel Mbonyi acuranga ingoma buriya yaje mu Rwanda aje gukina football muri Kiyovu ageze hano mu Rwanda basanga niyo mpano agiye gucuranga i Nyarugenge bavuga ati ko ufite impano nziza baramutwara nabwo birangira football ivuyemo ajya mu muziki ubwo nangize ngo wasanga Nganzo atera umuziki atera umupira kuba komerisi buriya akina volleyball bo indi mpano mfite wenda kubijyanye n'ibyo dukora ndumubwiriza butumwa icyo cyo urumva ni ishami ry'uburirimbyi mo cya kabiri burandi n'umuvolleyball rari niko bivuga kina volleyball umuvolleyball buriya najyaga nyina no mu ikipe y'umurenge umurenge Kagame Cup umurenge Kagame Cup ni ariko babyitaga nzi gutera ibiro buriya biteye ubwoba kugira ngo tugane ku musozo ndifuza kugaruka kuri manager wawe kugira ngo mubaze ikibazo kimwe noneho dusoze kandi dusoza ibintu bagiyeho umucyo akugere n'ikintu mbariza Elise nyambona adakunda kuvuga cyane Elise se muri aba producer baba banariza ati niki ngiki avuze turagibyazamo indirimbo niyo mpamvu mureka gatekereza cyane noneho manager umuntu wifuza kuza kuri studio ama studio menshi ntabwo nje kwamamaza ahubwo turagira ngo tubwire niki yakishimira kuza hariya gitandukanye no mu zindi studio dufite studio nini dukora audio na video urumva iyo uje ntabwo uducika gutya dufite sound nziza umva hano niyo yaje arashima kandi ari umuntu ukomeye tuzi kuva kera uririmba wanyuze mu masidiyo menshi dufite sound nziza dufite producer mwiza cyane ukora ibintu byiza nayo karenzeho tugakora na video nziza urumva iyo uje uri umuhanzi ntabwo waducika yego bwo amakorare ndetse n'abandi bahanzi n'umuntu wiyumvamo impano ariko nta bushobozi arabona manager yagira icyo amufasha gusa ibintu biba bimeze neza cyane iyo mwumva indirimbo za Nganzo ndetse n'andi makorare atandukanye bakorera ibintu biba bimeze neza cyane tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu niyo Nganzo Patrick umwaka 2025 ni umwaka wakugendeye ni umwaka urimo ibintu byinshi ni umwaka urimo ibibazo byinshi ariko ni umwaka wajemo ibisubizo byinshi ni umwaka wansigiye isomo rikomeye isomo rya mbere nize muri uriya mwaka nize gusobanukirwa umuntu
buriya abantu bana nabo 90% bose si inshuti zawe, n'abakwereka ko ari inshuti zawe ntabwo ari inshuti zawe. Umwaka 2026 uvuze iki kuri Nganzo Patrick? Afite ibihe bikorwa uyu nguyu turimo? Ayiwe, mfite ibikorwa byinshi. Njyewe nkanjye nka niyo Patrick Nganzo mfite gahunda yo gukora live recording muri uyu mwaka, nubwo ntazi ukwezi ngo nuko, ariko biri muri plan zanjye. Mfite amaproje menshi, hari amakorali menshi dufitanye amaproje ari bisohoke muri uyu mwaka. Urugero nka korali yitwa Upendo wa Mungu Kwaya, bakorera umurimo w'Imana mu Bugesera, dufitanye proje yenda gusohoka. Mfite amaproje menshi cyane. Birumvikana ko ni menshi. Ni menshi kuko uretse abo ari n'abandi bazagukina kuko umwaka bari ikintu kirekire. Turabashimiye cyane, dushimiye Mama Rubasha waguhaye umwanya ukaza ugataramana natwe. Mama Rubasha na Rubasha rwose bumve ko tubasuhuje cyane. Niba wanyambitse gutya nkambara nkaberwa, Imana imumugisha. Imana imumugisha cyane. Reka nshimire n'aba bari beza. Imana ibahumugisha. Ni timu n'abana beza, turakorana umurimo w'Imana muri Methodiste Libre muri Paruwase ya Kiyovu hariya. Ndabashimiye cyane kuba bemeye kubana nanjye. Umuntu wifuza kuzaza mu kiganiro cyacu niyandike kuri iyi nimero, ubwo ibindi byose agenda bimenyeshwa gake gake. Gusa niyo Nganzo Patrick nkuko mwabisabye tuzagenda tumugarura kenshi gashoboka, dutarame nkuko bikwiye. Imana ibahumugisha. Ngeze ku musozo w'ikiganiro, ndabashimiye kuba mwitabiriye. Nje twabanye ndi Senior Pierre Imana ishimwe, ndi kumwe na mugenzi wanjye ku buhanga bw'ibyuma Ngabo Nziza, akaba ari nani watumaga ibi byose bitugeraho kandi bikatugeraho neza cyane. Ndabashimiye, ubutaha muzagaruke.